Yesu ashimwe mbese muraho bana b'Imana nongeye kubasuhuza mu izina rya Yesu ubuntu amahoro imbaraga gukomera biva mu kwizera igitambo cy'ikaruvari no kwakira icyo gitambo mu mitima yacu ngo bibane namwe nongeye kubaha ikaze kandi muri iyi gahunda y'ibyigisho biyobora kuze kwiga bibiliya by'umwihariko ababikurikira kuri iyi channel yacu mbashimira uburyo ki mukunda Imana mukashaka uburyo bwose bushoboka kugira ngo umubane nayo aho byaca hose ni ukuri Imana igireba umuhati wanyu tugeze rero ku ngingo ya 12 cyangwa ikigisho cya 12 tuvuye ku cya 11 ikigisho gikomeye cyane cyangwa kwifuza ibirenze cyangwa gushaka ibirenzeho none tugiye kureka kivuga ngo umuhanuzi udatuje mbibutse ko turimo tureba kino gihembwe kiri kivuga ngo ikiruhuko muri Yesu noneho murabivuze n'umuhanuzi udatuje umuhanuzi udatuje ikiruhuko muri Yesu ibintu bitanye isano ikomeye cyane bivuze ngo umuntu udatuje nta kiruhuko aba afite nta kiruhuko yaba afite turacyari babandi abo mubona babiri Janvier ndetse na Daniel n'umuvandimwe Paul uburi inyuma ya kamera reka aba nabo bahikaze ndetse namwe kumutwakiriye dutangiye ikindi cyumweru tugiye kubanamo muzabane natwe inyunganizi ibibazo muri comment tubikeneye yango turushe gukuza amajyambere mu byamwuka Janvier rero mwasuza abantu mudusengera dutangira ingingo y'umungingo y'ejo hashize kuzata nimugoroba tivitanye niyo munsi n'amahoro bibane namwe muri iki gitondo reka dusenge data twese uri mu ijuru mana nzima mana y'urukundo turaguhimbaje muri iki gitondo izina ryari himbazwe namena tugushimiye ko wabanye natwe mu cyumweru cyatambutse none uradusimbushije data utuzanye muri iki n'ubuntu bwawe shimirwe data namena kongiye kugirwa amahirwe yo gutangira ikigisho gishyashya data reka cye kudusiga imfabusa cye kudupfira ubusa ahubwo kitubere umutsima w'ubugingo amen banatwe kandi ibikorerwa aha hantu amagambo yose avugwa avugwe nawe kubwa Yesu umucunguzi wacu amen amen umuhanuzi udatu udatuje umuntu udatuje tugiye kumureba nyuma yaho turebye ibyo kwifuza biruseho aho twarebaga ikigisho kigaragaza ibimenyetso cyangwa ibishushanyo bifite icyo bihagarariye kibizaza none ubu ni umuhanuzi udatuje ya nasobaga gato cyane hari amagambo ikigisho kwarangije nifuzaga kuvugaho umwanya wa mutoya ngo umugenzo ku cyigisho cyo kuwa kabiri umugenzo wagiraga ibiwuranga ahubera mbega ngo wagiraga step buri kimwe kimwe kiwuranga iyo kimwe cyabaga kivuyemo uwo mugenzo washobaga kuba wakangirika icyo gishushanyo ni ukuvuga ngo n'Imana avuze ngo abantu bajye batamba ibitambo hakagira uza gutamba bambi ibitambo biva amaraso umuntu akazana imyaka itava amaraso uwo mugenzo wagupfu upfuye niba Imana yatanze ikiruhuko cy'isabato ngo hajye hakorwa ibingibi hakorwemo ibingibi ugakora kitari muri icyo ngicyo uwo mugenzo bagupfu upfuye ni ukuvuga ngo uyu munsi abantu dushaka kwibeshya ngo twatuye tutatuye tukwiye ngo twagire mu isabato tutayijemo bitewe n'uko kimwe mu by'Imana yaranze bigomba kuboneka mu isabato bitabonetse muri icyo kintu kimwe mu by'Imana yaranze kigomba kuranga amaturo kitabonetse muri iyo ngibi ya tuzabiganiraho mu cyigisho atari muri ibi byigisho aho twibera umuhanuzi udatuje nitugiye kureba ni muntu ki umuhanuzi udatuje ni uko umuhanuzi ni umuntu ubana n'Imana ni umuntu Imana ahaga ubutumwa ngo abushyire umuntu wakoranaga n'Imana wakoranaga n'Imana Imana ikaba yamuha message ngo ayigeze ku bantu bayo ariko noneho nawe ari kugaragara n'umuntu udatuje mu yandi magambo kuri iyi si ibintu byose biri muri zunguruka ntabwo tuza guhari niba bwiza rero ko no kubahanuzi badatuje muri Yesaya 28 ngo abahanuzi abatambyi bose baboneka nk'abadandabirana nk'abasinzi kandi kikuye abamuhanuzi udatuje reka tujye imbere mu cyigisho tugihereye ku ngingo iyo ejo nimugoroba bitewe n'umwanya tutabaganirijeho reka tuyifatanye n'iyo kuwa mbere batangiye batubwira njyewe sinari nkwiye kubabazwa na nini we uwo murwa munini urimo abantu agahumbi n'inzovu ebyiri basaga batazi gutandukanya indyo n'imoso haba
no kuma tungo menshi bakabamo n'amatungo menshi iri ni isomo tuzibanda cyo cyumweru cyangwa cyo kwibukwa cyangwa memory text iboneka muri Yona igice cya 4 ku murongo wa 11 nuko ngo kino cyumweru tugiye kureba ku muhanuzi Yona niba bavuze umuntu udatuje ni imana yambwiye ngo ngewe sinari nkwiriye kubabazwa na niwe uwo murwa munini urimo abantu agahumbi n'inzove ebyiri basaga batazi gutandukanya ingo n'imoso hakabamo n'amatungo menshi kimwe mu bitekerezo bishimishije cyane biboneka mu byanditswe byera kigomba kuba ari icya Yona nuko ngo igitekerezo cyayo nacyo kintu mitekerezo nasoma kumva nticyarangira kirashekeje kiraryoshye kandi kimwe ubutumwa bukomeye cyane yari umuhanuzi w'Imana umuntu umuntu wahamagawe ni Imana nyamara se byagenze bite yahunze irarika ry'Imana ariko hanyuma amaze kwemezwa mu buryo butangaje guhindura ibitekerezo bye ngo yiyumvire Imana yarabikoze ariko se icyo yakoze ni iki yivovoteye ko abantu yatumweho ngo abahe ubuhamya bihanye bagakizwa kurimbuka kwari kubategereje umuntu abitekereje neza icyo umuhanuzi bisobanuye agatekereza n'ibintu byabaye kuri Yona ashobora kuyonera umusazi Yona yatumwe kubwiriza abantu arangije ngo irarika ry'Imana amaze kubihanisha abantu bihanye Yona biramubabaza arababara ngo bihanye gute ku Imana yambwiye ngo iminsi 40 nishize izabarimbura none ikaba itabarimbura ibababariye ndabizi neza uri Imana igira imbabazi igira impuhwe ibyo yarabizi ariko none akazi ku Imana itivuguruza none gutunwa n'ukuntu ya minsi 40 imana izabarimbura ntibarimba ahubwo ngo barasenzira babariye Yona ngo yabajije imana mu turabisoma mu kintu cy'imbere ngo yabajije imana ngo none bazavuga ko navuze ubusa yaraziko ibyo yavuze bitazaba nye navuze ko abantu iminsi 40 bazarimbura aba bantu nzabashyira nabwiye ko iminsi 40 nishira bazarimbura mbere bihanye none barihanye ntabwo barimbutse mbese urugero rw'umuntu udatuje ubuze amahoro kugeza ubwo yatatati none rero witeka ndakwinginze nyica kuko gupfa binutira kubaho kwihana kw'abantu abantu yone yabwirije bituma ashatse kwiyahura byatumye yone ubwo ashaka kwiyahura Yesu ubwe yagarutse ku gitekerezo cya Yona agira ati abini nive bazagarukana n'abiki gihe ku munsi w'amateka babatsindishe kuko bihanye ubwo bumvaga kwigisha kwa Yona kandi dore ruta Yona ari hano mu by'ukuri yarutaga Yona ibyo iyo bitaba ibyo ntiyari kuba umukiza wacu Yesu nawe yatanze ifasha yigisho ku gitekerezo cya Yona niba abantu bo kwa Yona babwiye amagambo ikibazo cyane cyagishekeje amagambo make cyane ntakira abaho nkacyo ngo hasigaye iminsi 40 byonyine niniwe ikarimbuka ntiyavuze ngo izarimburwa n'iki ngiki uzayirimbura ninde ntiyavuze ibyaha byabo hasigaye iminsi 40 gusa niniwe ikagira uteka amagambo yasubiragamo ariko abantu bari hano tuzareba impamvu iki cyumweru reka turebere Yona n'icyo dushobora kwigira guhagarika umutima no kubura amahoro bye reka twirebere Yona muri iki cyumweru reka turebe duhereye ku wa mbere mbese mu kubura amahoro nk'uko gucika intege twabyigiraho iki nikazi Yona ninde tumwigireho iki uyu munsi ni ku wa mbere turareba ingingo ivuga ngo iki guhunga nta uhungana amahoro yanze bikunze iyo umuntu agiye guhunga ahunga nta mahoro afite nta uhungana amahoro rwose iyo bigeze aho umuntu ahunga byabyanze umuntu ajya guhunga amahoro yabo yabuze Yona agiye guhunga arahunga iki gusa Yona ni igitangaza reka mbwira abantu bazaba ari natwe kuko Yona muzamwigiraho ibintu byinshi cyane mu bahanuzi nakunze epoke mu bitabo nakunze nakunze igitabo cya Yona uko Yona namubonye mu bantu yarateye nk'uko Imana ishaka Yona nta buryarya yagiraga nawe ntabwo ntabwo yabeshyaga ngo ndajyeyo kandi nari bugeyo reka nanirira mu kigisho wenda mbasangiza isitori ya Yona Yona ni umuhanuzi Imana nayo ni Imana mutekereza ko Yona cyagiye Imana imubwira ngo genda ugine niwe Yona akaba ngo aragiye Yona yavuye imbere y'Imana agiye niwe oya yarazwe ajya gucika Imana agiye guhunga yarazwe agiye guhunga none Imana yo yari mutumye yari izi ko Yona agenda cyane yari bizi we cyagiye Yona Yona vi imbere y'Imana
Yona vimbere y'Imana avuga ngo ngiye hehe ini niwe. Imana yarebaga mu mutima yona. Yabonaga yona giye ayineho. Oya ho yara. Icyerekezo cyera kirebaga. Imana arizaho yona giye. Nayo nubwo yarazahanagiye. Imana irareka yona agenda. Yona nawe aragenda rwose nubwo arabwiye Imana ngo aragiye. Birangira ategeye ahubwo agarukiye agenda akatinda inzira. Bageze mu mazi bikiri cyanungwe bageze mu mazi. Yona yacitse Imana ishobora byose yaremye amazi ikaremera byose yategeka. Ngo yayicitse. Niko yabyise. Umurabujemo. Yona yahise amenya ikibazo kivutse. Yamana yankuriki? Imana kunkurikira kw'Imana ngo abari bari mu bwato. Abasengaga Imana za Diane barazisenze. Abasengaga Dagoni barazisenze. Izuba byose. Buri wese Imana yasengaga yarayisenze. Yona narangije arasinzira. Arisinzirira. Yona ni ikindi yasinzira. Yona yarababwiye ngo barambwiye wasenze ukagwakira. Sinazimya gusenga kuko Yona agasenze ubu tuvuga niyo ncitse. Ndasenga niba ko nagize gutse. Ndasenga siyihe. Iyo nagasenda mu bwenge bitabara umunsi ubu niyo ncitse. Kandi nkababwire yaba nayisengaga yakabakishije. Ahubwo kambabwire umuti. Ni mu njugunye. Nimba mu bwato bwanyu batuza kuko izi ngwane zose zineye. Ni njye zateje. Guhunga. Yona yabaye umuvuga butumwa ugera ku ntego mu buryo butangaje. Ko n'ukuri. Kandi nanone yararuhanyije cyane mu mizo ya mbere. Ibyo Yona yakoraga byose irarika ry'Imana ryarogoye imibereho ye mu buryo bukomeye cyane. Aho kwemera kuba umugaragu w'Imana ngo amenye ubwe ko kuyikorera kutaruhije n'umutwaro wayo utaremereye, Yona yafashe umwanzuro wo kwishakira ubwe buruhukiro. Kandi ibyo byari uguhungira mu cyerekezo gihabanye n'icyo Imana yari yaramuhamagariye kujyamo. Ibyo rero mbabwira, Yona Imana yamuhamagaye Yona ngo inungutume ininiwe. Ugiye numbwira abantu banjye ko ibyaha byabo birenze urugero. Birenze urugero kandi ko nyuma y'iminsi 40 nzayuti nzabarimbura. Yona ntihakana Imana zisingeyo. Yarabyemeye. Ati ndagiye. Gusa Imana irakwiye natagiyeyo. Noneho ikintu gikomeye, ubundi Yona yaza kumvira Imana. Ari byabereye mu mwami. Mwibuke mu bwato bwa Yagita Rushishi. Haruhamiyemo ibintu byinshi. Ngo imizigo yose yari mu bwato. Bayikuyemo kubera umuraba. Ehe, bahita mu mazi ku bwato bwa Yagita bwakoro. Bwakoro. Mani magambo, Yona mu gushaka inzira yikiza yahemukiye n'abandi bantu. Ngo we yumvaga yahabonera uburuhukiro ajya kure y'Imana. Ntamenye ko iyo duhunga arere mwijuru n'isi n'inyanja n'amasoko. Uko itubona ngo itubona uri kubona ngo itubona nk'ivumbi ryafashe ku munzani. Ni ukuvuga ngo ifati umukungu w'isi yose ngo ikawushyira mu kiganza gutya. Ni ukuvuga ngo ntaho kwihishira Imana. Noneho ngo yashakiraga uburuhukiro budashaki? Ndashakirwa. Nyamara ngo umutwa mwemere kunkorera. Uko umutwa agomba kukorera. Nturemereye. Ntukwiye kwibera Yona. Aho Yona yari yiringiye kubona amahoro n'uburuhukiro ahunze irarika ry'Imana ni hehe? Ni mu buhe buryo byamugiriye umumaro? Reka wenda kukwaza usubiye gusoma kiriya gice cyose tukivuge mu ncamake. Ni Imana yahamagaye nde? Yamuhamagaye. Ngwino ngutume. Yona ahabwa ubutumwa ajyana. Mu cyimbo cyo kubujyana aca hehe? Yakatije indi tike. Ajya i Tarushishi akatisha ngo inkuge ijya mu nkuge. Ageze mu nkuge umutumiye gice cyose umuraba urahasa. Urakubakuba. Yona niwe yatejwe amenya ati ndabizi umuraba ni igihugu yateje. Ni mu njugu. Baragerageje biranga. Dushaka ko twakibaza. Ni mu njugu. Yona yavuze ati oya ngo njye kubwiriza ubutumwa hano. Reka tubanze turebe. Impamvu nyamukuru yatumaga Yona ashaka kubwiriza abantu ni iyi. Mu bitabo by'ubukoroni tuzabireba. Yona bariya abantu yarabazi mbere na yarabazi bariya abantu cya mbere yarabazi na abantu be baraturutse kuba kwa Nimurodi. Ni ho umujyi ni Neve no iri mu mujyi wa mbere mu mijyi ya mbere y'ishuri. Aha mu bashuri. Bashuri. Ni Neve ari umujyi ukomeye kuva mu mateka kuri ba Hezekiya. Wewe warisha abantu wica abantu b'Imana nta mpuhwe wagiraga. None nakwera ibintu be barakoze. Yona yarabari bakubwira ati abantu nta butumwa bakwiriye nta n'ibazi Imana bakwiriye. Umva Mana uwo wabwiriza ubutumwa ntabwo ni Neve irimo. Noneho birangira ngo Imana ari witumyeyo. Yona rero ngo kuri Yona we yari yamaze kubashyiraho iteka abagomba gupfa batakira.
ariko yo ni muto imana imutuma imutuma yona wewe uvuga ngo ara ntago bakire wewe gende babwire bazakire yona yigiriye mu kindi cyerekezo kitari ikimana ari yamuhamagariye kujyamo ntiyanaretse kujya impaka n'Imana nk'uko abandi bahanuzi benshi bo muri bibiliya babikoze ubwo Imana yabahamagariraga kuyibera intumwa yona wabena nani maka yagishije ngo babwire Imana ngo ese bari abantu kora abagome ngiye gute urabona ntago njyayo kubera impamvu n'izi ngizi yabwiye Imana ati ndagiye ariko mu mutima ariya ngo bari abantu babwire ubutumwa n'ubugome bwabo n'abantu bishe ubunyamaswa bagiye bagira abana b'Imana bakabica n'ubundi yahagurutse mugiye ariko ageze mu nzira inzira zibaje wewe rero ko tagiye kuko ubugome bari barakoze bari abantu nibo banyaza ibyo kwa Hezekiya bari abantu nibo banyaza ibyo kwa Manase kugeza mu gihe bari abantu barica bafite ubugome bwishe nibo bishe bari abantu bakuze ubugome bwishe kandi ntago babukoresa yose babukoresa yose ngo bavuze ko mu mateka yise nta gihugu cyabayeho kigome nka shuri nta nikizongera kubaho cyo uko no kuri ngo bicaga abantu babamanitse babanize bababaza nka babaga amatungo babakorera go bufindo yona rero kwerwa ubugome bakoze yumva gatabwe zutumwa none ikintu gikomeye hano bitubwira tugomba kwigiramo ngo Yona yavuye imbere y'Imana abumva ko Imana ibintu mutumye yarazi neza ko Imana idakenera rwose rano kwabarira Yona ati ntago nzajya tuzayibona ngo Imana kwabarira ngo nubundi nari navuze ngo uzababarira ngo niyo mpamvu nanze kuza nari kuzababarira ubwo nari nzi ko ugiye kwihorera kandi ubwo afite ubutumwa bwo gukiza abantu igitangaje cyane ubu ntibwari ubwa mbere Yona ahamagarwa n'Imana ngo ayivugire nk'uko byavuzwe mu rwa kabiri rw'abami igice cya 14:25 muri uru rugero Yona agaragaza nk'uwakoze icyo Uwiteka yari yaramusabye gukora nyamara ubu bwo siko byagenze ni ukubera iki ubwa mbere Imana akoresheje Yona aremera ariko ubwa kabiri Yona aranga inyandiko z'amateka n'ubushakashatsi bushingiye ku bisigazwa byo mu butaka zivuga ubugome bw'abatware bo muri Ashuri bategetse uburasirazuba bwa hafi na bwa kera mu kinyejana cya 8 mbere ya Kristo ubwo Yona yakoreraga muri Isirayeli nyuma y'imyaka 75 umwami wa Ashuri Senakeribu yateye Ubuyuda Isirayeli ni Samariya bari barigaruriwe nko mu myaka 20 mbere yaho kandi uko bigaragara umwami Hezekiya yari yaramaze kwifatanya n'abarwanyaga Ashuri ubu rero igihe cyari kigeze ngo abashuri bakemure ikibazo bibiliya n'inyandiko z'amateka z'abashuri n'amashusho yo ku nkuta z'ingoro ya cyami ya Senakeribu na Nineve byose bitubwira igitekerezo cy'ubugome kijyanye no gufatwa k'umujyi wa Lashiki kimwe mu bihome by'ingenzi byakomejwe cyane byo mu rugabano rwo mu mirya yo mu majyepfo rwa Hezekiya ku nyandiko imwe Senakeribu yigambye ko yafashe mpiri imfungwa zirenga 200,000 bavuze zavuye mu mijyi 46 yari ikomeye yavuze ko yayishenye igihe umwami wa Shuri yigaruriraga umujyi wa Lakisha amagana cyangwa 200,000 by'imfungwa bamanitswe ku bisongo by'ibiti abari bashyigikiye cyane umwami Hezekiya bunweho uruhu cyangwa gushishurwa bunweho uruhu ari bazima mu gihe abasigaye baboheshejwe muri Ashuri nk'inkoreragato zihendutse abashuri bari abagome mu buryo budasanzwe ndetse no ku rwego rw'isi yo muri icyo gihe ubwo ni bw'Imana yohereje Yona hagati muri ubwo bwami Yona aba bantu babatindi bavanyeho abantu uruhu bakababamba bakabacurika bakapfa barushye ngende kwabwira ubutumwa imbabazi zawe nubwo ari nyinshi ntabwo ari ahantu najyayo kugira ngo njye kubwira ubutumwa abantu aba bantu bakoze ibyangwa na nawe niko ninjyeyo ubababarira Yona yari azi Imana neza nabwiye ngo Yona ndamukunda yari azi Imana neza nzi ko nijye kwabwira ubutumwa urababarira ikiza ni uko njye nakimya kwiyahura ariko sinzi niba murimo kwiyumvisha ubu bugome bakoraga n'ikintu cyatumaga uriya Yona atarimo kujyayo n'ubugome bwaberagayo uyu munsi Yona suko yatinya ko bamwica ahubwo yumvaga badakwiriye imbabazi z'Imana yumvaga si umunsi muri kino gihe cyacu nta bantu tuba twumva badakwiriye rwose by'Imana nta bantu turimo guciraho iteka tukaba twabona batakira nkurikije hariya abantu hariho umutwe reka tuvuge nk'urugero kino gihugu cyabayemo amatora n'umwaka muri kuno kwezi gushize yaba amatora hari umutwe watsinzwe wagiraga itsinda ry'abasore aba basore nta hantu bari kujya mu gihugu ngo bavuga neza umuntu wese yarabatonganyaga
none bagutumye ngo genda ubabwire ubutumwa bwiza wowe ntago wakoreye ahantu babaye ko nge ntakoreye n'abantu bazavuga ngo zana amafaranga ubishaka utabishaka ukayabaha n'abantu bakwitaga umuntu batere ibyaha bakubita paka apfuye noneho bagahita bagutuma ati genda ubabwire ubutumwa bwiza genda ari abantu bihane n'ubugome noneho ndi muba wambuye noneho ngiye bambuye ngiye kubabwira n'ubutumwa bwiza hoya mana ubugome bwabo nzi ko ngiye wababarira ikiza nuko nakemera gupfa guhunga mbese byaba byari gitangaza kubona Yobu yarashatse kutajyayo ntawe cyagitangaza guhunga Imana hari ubwo wigeze ubikora wite cyawe muvandimwe ntagiye Imana utuma ku mpamvu zimwe zazimeze nk'izayo nacyo zimeze kimwe ukumva utajyayo ntarari kurabona rivuye ku Uwiteka niba warabikoze byakugendekeye bite n'ayahe masomo wagombye kuba warigiye kuri iryo kosa reka kino kigisho kirimo kidusaba ibintu by'ubuhamya imana kenshi arigi ibishako uyikorera reka mbaye nk'urugero nabaga mbwira abantu ninjoro mbabwira yuko ikimana ishaka kukukora irarika ry'imana uryange uryemere ikintu imana itahindahindura umuntu nukwakira ubugingo buhoraho ariko kuvuga ngo ujye kubwira abantu ubutumwa ngo ugire ikintu mariye abandi bantu ubishaka utabishaka uzabikora kuko yohana yari yakoresha uburyo bwose bushoboka yuriye imodoka yagiye cyangwa ubwo bwato yagiye ariko kuko imana yari ifite urukundo binini yakoresheje uburyo ifite agira ubwenge kandi twibuke ko buri muntu wese afite misiyo yo kubwira isi utekereza ko ifite agira ubwenge itagira impuhwe gufata yohana ntikanje ntimutere niba ryo mu nda ikamumirika mutwara paka no ku mucanga binini we ikagenda ikamurukayo mu yandi magambo inshingano y'imana wanze gukora ku bushake ngo ukize imitima yabeshe uzayikora ku nabi ikimana kizaguhatira ni ukwakira ubugingo buhoraho giti cyawe ko kugira ngo ikunyuzemo ibyayo urakora abandi ubishaka utabishaka uzabikora kubera ko ikigisho tuzakomeza tukireba reka ingingo y'umunsi tuyisozera aha ngaha twarebaga ihunga ryayo na n'icyayimuteye ariko ntitumenye ko twese turi babi uko yona ari mubi yumva abandi batakira imana arebaga yona ikaba ari neve bose abonaga nk'abantu bameze kimwe bose akeneye ubuntu bw'imana kuko ari yona yari afite ikibazo cyo kuri uru rukundo abiri neve bari bafite ikibazo twese dukeneye ubuntu bw'imana amen dusengere dusenge imana turacyagushima data mutanga bugingo izina ryawe rihimbazwe amen tugushimiye ko uri imana y'urukundo kandi ikunda abayo ntabwo wishimira ko umunyabyaha apfa ahubwo wishimira ko rwose ahindukira akava mu byaha uwiteka hari umurimo urimo kudutuma nk'uko watumye yona turakwinginze ngo uduhe kumvira reka ryawe ntuduhe guhunga ibyo twakagombye gukora ahubwo data uduhe kukumvira mutangabugingo ngaho data mutangabugingo uduhe kwigira kuri ibintu tumaze kureba uduhe kwigira kuri yona kandi ibyo atakoze neza ujya kubikora neza data amena turagushaka kandi turakwifuza muri iki gitondo tubyakibona mu izina rya Yesu amena.